Turagarutse rero nyuma yo gutumikira abadutumye baba bari mu bice bigiye bitandukanye. Mu kanya rero tubwira guti twagarukaga rero by'umwihariko muri mico cya kabiri cy'ikiganiro cyacu kiganira ku nsanganyamatsiko igaragaza ko mu gihe turi kwirinda icyorezo cya COVID-19 abantu bakomeje gusengera ahantu ari benshi, kandi ibi ni kimwe mu bintu ratifa byagiye bihagarikwa kuva insengero zahagarikwa. Urabyibuka ko bigitangira rwose tujya muri gahunda guma mu rugo, abantu batangiye kujya bakurikira misa kuri televiziyo ku cyumweru, amateleviziyo atandukanye, abantu batangiye bakurikira amateraniro kuri televiziyo, no ku ma YouTube channel, kuri televiziyo, ku ma YouTube. Insengero kuba zarahagaritswe rero kugeza kuri ubu ngubu, tugiye kumara hafi amezi atatu insengero bazifunze. Yego, ariko rwose abakristo bamwe na bamwe atatu yarashize yarangiye 21. Turi kwinjira mu kwezi kwa kane. Yego, abakristo bamwe na bamwe ntago tuvuze ko ari bose, ariko ni benshi, kuko bimaze kugaragara mu bice bitandukanye by'igihugu. Mu karere ka Nyanza niho byagaragaye ku munsi w'ejo, mu karere ka Musanze ku itariki 7 byaragaragaye, mu karere ka Gakenke naho mu kwezi kwa kane icyo kibazo cyaragaragaye. Noneho rero ubu harakurwa iki kugira ngo iki kibazo kibashe kuba cyahagarara? Biratangaje ratifa kuba abakristo ari bamwe mu bantu bari kwica amabwiriza yashyizweho n'inzego zibishinzwe. Kutumvira ni icyaha, icyo ni cyo cya mbere. Yego, none ufashe iya mbere mu kuba utakumvira inzego zibishinzwe. Ibi byashyizweho kugira ngo biturinde. Yego, ibi ntabwo byashyizweho kugira ngo bibuze abantu gusenga. Kuri telefone wasenga, mu mutima wawe, wowe n'abana bawe mwasenga, n'umudamu wawe mwajya mu rugo. Ibyo twarabivuze tugitangira. Yego, ariko biratangaje kuba amezi agiye kuba 4 insengero zifunzwe, abakristu 20, 30, 50 bakaba bakiri guteranira ahantu hamwe bagasenga. Babizi nyamara bamwe muri bo, noneho muri aya mafoto tuse kureba igitangaje, hari n'abatambaye udupfukamunwa. Ni ukuvuga ngo bagiye bitemewe n'amategeko, bateranya ari abantu benshi bitemewe n'amategeko, yewe bibagiwe n'udupfukamunwa. Ha, udupfukamunwa bambaye. Barateranye, abangaba ngo bari bagiye gusengera umurwayi. Umuntu afite ikibazo cyo kurwara. Yego, birumvikana. Okay, gusengera umurwayi ntago tubujije ko pasiteri runaka yasengera umurwayi, ashobora gutelefona ngo ati pasiteri burya rero ntago meze neza, rwose ndumva ntameze neza wansengeye. Ariko se mu gihe bitemewe ko abantu bahura, ni gute umukristu 2, 3, 10, 20 bazahura? Ntabwo twaba turi kwirinda icyorezo. Niyo mpamvu ku munsi wumva mu karere ka runaka hari abantu bazama. None nimba bariya abantu baba benshi batateranye ngo bajye gusenga, bakaba benshi wenda bagiye muri bizinesi, bagiye mu gushaka ubuzima bisanzwe, no gusenga ntabwo ari bibi. Ikintu tutagomba kwibagirwa ni kimwe: ntabwo amadini cyangwa amatorero yajeho kuvanaho umuco cyangwa se kwigomeka ku cyangwa amategeko. Sibyo, ubundi idini iyo ryazaga mu gace runaka ntiryavanagaho umuco runaka. Ntabwo idini riza ngo rivaneho gusaba no gukwa, ntabwo idini riza ngo rivaneho umuco wo gusurana cyangwa se wo kugabirana, ntabwo idini rivanaho iyindi mico igiye itandukanye. Idini riza ngo rikuriho amabwiriza inzego zashyizeho kugira ngo abantu, hamwe n'uko amategeko, amabwiriza inzego zishyiraho atabangamira amadini, keretse mu gihe ubuzima bw'umuntu bwajya mu kaga. Buriya rero abanyamadini niba utarunabizi, ni bamwe mu bantu leta ikorana nabo umunsi ku munsi cyane. Kuko burya mu idini harimo abantu benshi cyane, kandi burya ratifa ikintu pasiteri akubwiye ucyumva vuba. Ni ukuvuga ngo rero leta nayo kugira ngo ibashe kuba yafatisha abaturage kugira ngo ibyo ibabwira bibashe kubyumva, ikunda kunyuza kuri ba banyamadini, abayoboye amadini n'amatorero. Ariko none bikaba bitangaje kugeza kuri iyi saha kuba hari abaturage bari kwica amabwiriza, bafite abayobozi babakuriye muri ya madini, bakaba bafite abayobozi mu nzego z'ibanze. Abayobozi b'inzego z'ibanze twongere tubagarukeho, kuko ntabwo wibaza ko abaturage 20, 30 bajya guhura. Gitifu ahari, mudugudu arahari, umuyobozi w'akagari arahari, nta nubwo wenda bashobora kugenda ntahite amenya ko bagiye, ariko ntago barinda kugera iyo bajya banagaruke. Ega abantu 20 kugira ngo bahure cyangwa 50, none mu Musanze ho bari 50 na numwe. Ni ukuvuga ngo ubo gahunda ifitanye n'abantu gahunda benshi, ntubizi ukuntu bigenda. Rero mwihaye isaha ya 3, 2 barahurira aha, 3 bahurira aha, 6 gutyo, none kugira ngo bazajye kugera kuri 50 yabifashe umwanya munini cyane, cyangwa ari kampeni nini kugira ngo bazabafate ari uko batangiye gusenga. Icyo ni ikibazo
ni kwa kundi nyine amabwiriza bamwe na bamwe bari kuyakirinza bakifata nkaho ibi byicyorezo cya COVID-19 bitabareye bakavuga bati akarere kacu nta muntu urahagaragara ubize ute ko atarahagaragara cyangwa nubwo atarahagaragara ntago wewe wishimiye ko ubu none ngendo ziremewe abari kuva muri ako karere bajya mu bindi bice uzibazanye aba bantu bagiye guhura 23 n'abantu benshi sibyo 23 ntago aba bantu babaye mu gipangu kimwe ngo baraturanye baba hamwe urumva baturutse ahantu hagiye hatandukanye nimba ari imihanda itandukanye rero bagiye bahura ntago uzi icyo muzanye disi wa murwayi muje gusengera nubwo ari igikorwa cyiza ariko muje gushyira n'ubuzima bwe mu kaga gushuko mu murwayi muza rwaye iki oya reka mbande nsomino ngururire reka mbande nsomino ngururire urwaye muje gusengera we muzi arwaye yumva ko bimaze kugaragara iyi kintu kimaze kugaragara rimwe kabiri gatatu bigaragara ko hari abantu benshi bari kubikerenza barabikerenza cyane noneho amprise nge n'ubu ndacyatangara abakristo muje gusengera umuntu muje kwaturaho umuntu gukira ariko noneho hagati yanyu mwe muri kwica amabwiriza yego cyo ni cyaha ese biremewe yuko wasengera umuntu ariko uri kwica nandi mategeko nanone ku ruhande reka tuvuge ko imana ari nyimbabazi mu rwanda ni nyine muwe ni nyine imbabazi pe nandi ko tubacira urwa pirate muri mu cyaha n'ubundi red ni mama utarakiva ni mugorobana ni mugorana huye n'umuntu ntago muzi nawe ntaganze namba agapfuka mu mwana wa kambaye noneho akavuga ariko simwumve nambaye ekuteri vanamo ngabanya umuziki atari ko ati nubwo imana muvuga ngo ni nyiri muwe nyiri imbabazi izahana abantu benshi ese bigenze bite muvandimwe muvana mu muhanda ko nabona agiye kugana mu muhanda arambwira ati umuntu wakoze ibi bintu byo gutuma abantu bose bagenda batavugana bambaye udupfukamunwa ati nawe imana irimo iramureba ati nubwo ari nyiri muwe nyiri imbabazi ariko irimo iramureba ibyo rero ariko muje avuga uti nubwo imana niyo muwe imbabazi ariko hari ikosa nawe ukora ukabona ko akoze ikosa reka ngucire mu nkuru mve ko bimeze ku munsi w'ejo abantu bagera kuri 2023 bafashwe basengera mu rugo rw'umuturage mu murenge wa Tyazo mu karere ka Nyanza abafashwe bakaba bari kuri station ya polisi bisobanuye bavuga ko bari bagiye gusengera umuntu urwaye muri ruriya rugo urwo rwo babasanzemo aba bayoboke rero bitorero rya DPR barimo abagabo 11 abagore 12 mu mirenge rero ya Tyazo na Kibirizi iyo muri aka karere ka Nyanza niho baturuka polisi ya Tyazo bisobanuye ko bagiye gusengera mu rugo rwa mugenzi wabo kuko ngo arwaye kandi basengana uwo basengana ni ikibazo cyo kurwara umwe mu bafashwe avuga ko umwana wo muri ruriya rugo ngo yatumyeho batanu muri bo ariko bakaza ari benshi yatumyeho batanu waza 23 uwe nta kibazo afite yatumijeho batanu bari bushyiramo metero bigashoboka ariko batanu batumije abandi batanu biyemerera ko batangiye ibikorwa byo gusenga ku cyamunsi cyo ku cyumweru uko rero basenga bakagenda bafashwa bityo n'amajwi yabo agakomeza kuzamuka bituma byumvikana ari nabyo byatumye batahurwa bemera ko bakoze ikosa ryo gusenga kurenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 bakanasaba imbabazi bakavuga ko niba babarirwa bitazongera kurenga cyangwa se batazongera kurenga kuri aya mabwiriza y'ubuyobozi mu ntara y'amajyepfo amaze abantu batarwa muri yombi barenze ku mabwiriza yo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19 gikomeje gukaza umurego cyangwa se kugaragara ko gikomeje kuzamuka bagiye rero bafatwa mu bantu bafashwe harimo utubari twabagarutseho abajya kunywa inzoga ndetse n'abandi bagiye batandukanye twabonye n'abandi mu bice bitandukanye bajya muri business cyangwa se bakaba bakora n'ibindi bikorwa bituma bahurira ahantu hari abantu benshi tugarutse rero ku nkuru yacu uyu aravuga ati natumye abantu haza 23 tugiye kuri detaye ikosa kurindi yatumyeho batanu nkariya mu gipangu iwanyu ureba ukuntu hangana batanu burya basenga umuntu akaba ari uwa gatanu ariko haje 23 sibyo icyo ntago cya icyo ni ikibazo ahantu uri bubashyire bitewe n'ukuntu urugo rungana kuko simba banyobwa batumiye muri stade icya kabiri nta nuko irene wenda atabashije kubona ifoto iri ku gihe igihe.com harimo nk'abantu batatu bane ego ni benshi ahubwo batabadupfukamo urumva rero aho bahagaze rwose
uko bahagaze cyangwa ninza ahantu bafatishwa ko ari kuri inzu bari bahagazeho ariko ubona ko bangi muri bo nta dupfuka munwa bambaye icyo ni nabangaho aho mu karere ka Musanze nabo bangi muri bo nta dupfuka munwa bari bari narababonye narababonye dupfuka munwa rati abantu 23 abantu barenze 23 ko mu karere ka Musanze kwavuze ko barenze 50 bari 50 numwe niba ntibeshye sinzi niba ari wagera ahantu basinga wenda abamizima ako nanga mujya musengera hamwe urabibona yego gusengera ahantu hamwe ni mu rugo rw'umuntu abantu 23 wabivuze mu nzu imwe ni ikibazo gikomeye kugira ngo ashyiremo metero byo rwose sinzi ko bibaho biragora none iyo bigenze gutya abaho no gusengera umuntu bamukoraho yego kuko ntago wambwira ngo umuntu yahagurutse iwabo aje gusengera mu rugo murashyiramo metero kuko gusengera kuri telefone mu yandi magambo bamurambikaho ibiganza cyane none abantu 23 bose umuntu batuti uwo muntu we muzi yararwaye iki mwe muvanye cyangwa se mwebwe aho muturutse muzi mwese urese yaturutse mu bice bitandukanye umva mu karere ka Nyanza ntago bose abantu ba mu rugo rumwe urese yaturutse he ndaturukahe uzi aba bantu mugiye gurira aha hantu bahuye nabandi bazanye iki turi mu gihe cyo kwindikirizo cya COVID-19 byaragaragaye mu turere dutandukanye iki cyorezo kirahari ariko se kuki utavuga ngo unarengera ubuzima bwawe wenda nturengeye ubuzima bw'uwo murwayi nawe ubwo ukitekerezaho umvuge uti ese ahantu ngiye abantu turi kumwe none kugera naho bafashwe waje kubafata urumva yari afite amakuru ko ari benshi ariko ubu hagati yabo ni ukuvuga ko ntacyo byari bibabwiye ese iyo baza kugira ikibazo bavuga ati mwaturutse hariya ndaturuka hariya wenda barahahuriye baravuga ati tubaye benshi bamwe bari kwinjira abandi bakaguma hanze abandi bakaza kwinjira bakajya no mu maseri nibura ariko bose babafatiye hamwe noneho ikintu gituma cyatumye banamenyekana barasenze isengura ryoherwa ukazamura ijwi ibi biragaruka kuri cya kintu cyo kuvuga gusengera ahantu wenda hatujuje ubuziranenge insengero zimwe na zimwe zagiye zifunga kubera iki zabaga ziri hagati mu mungu z'abaturage bagasengana amasaha y'umugoroba bakaba babangamira abantu wenda barigeze gute barahungaho muri karitsiye noneho icyo nacyo ntibakibutse kuko baragiye barasenga bazamura amajwi bituma banagera gute banabavumbura yuko banahari ndongera ngaruka ku nzego zibanze ubukangurambaga bwanyu bwo gukangurira abantu kwirinda icyorezo cya COVID-19 buri ku kihe kigero gituma umuntu avuga ati mvuye mu mudugudu umwe ngiye mu wundi nta bwoba mfite turi abantu unnecessary movement yes izi nizo bakoze ubwo ntabwo byemewe ni ukuvuga ngo nubwo badukuye muri gahunda ya guma mu rugo hari ahantu ukwiye kujya mu kazi kawe ariko kuvuga ngo ugiye kujya kwa runaka gusurana ibintu byo gusurana nabyo ntabwo byemewe aho kugeza kuri iyi saha turacyabona abantu basurana kandi ukabona ni abantu benshi abangaba wenda bafashwe kuko basenze amajwi yabo bagasohoka ariko ibyo tubona n'abakora amapati y'amaniveseri mu ngo z'abantu yego mujya muzibona ku mastatus n'ahandi agiye ukabona abantu ni 20 mu foto imwe cyangwa 10 none kugeza kuri iyi saha inzego z'ibanze kwibingibi akazi gari muri iminsi ratifa ni kenshi aka kazi k'icyorezo cya COVID-19 niko kagomba kuza imbere akazi gateranya perezida wa repubulika n'inzego zitandukanye buri nyuma y'ibyumweru bibiri yego ibintu bitigeze bibaho bigeze ubona ibi bintu bibaho ajame n'ubwa mbere bigeze ubona umukuru w'igihugu buri byumweru bibiri aterana n'abantu tukabimenya wenda ashaka ko baterana ntitubimenye ariko none ubu ngubu buri nyuma y'ibyumweru bibiri tumenya ko habayeho inama y'abaminisitiri kandi iyobowe n'umukuru w'igihugu baganira kuri COVID-19 ni ukuvuga ngo nawe mu bibiraje ishinga harimo COVID cyane ariko none aba bayobozi bo hasi bameze nk'aho COVID-19 batayibona kuko ntabwo wambwira ko abantu bari guterana mu ngo abantu bari kujya muri za aniveriseri abantu bari kujya gusenga mu mashyamba ni kuki ni ukuvuga ngo ntabwo bari gushyiramo imbaraga muri cya kintu ngo bakangurire abaturage ni ukuvuga ngo ingendo zitemewe ziracyakorwa cyane abantu bagenda batambaye udupfukamunwa twajya tubona mu nkuru zacu ahantu mvuga ati ndagatwara musakoshi n'inkora n'umuntu cyangwa n'inkora n'umuyobozi ndakambara cyangwa ndagatira ati sinakambara mu murima sinakambara ahati hano hirya ariko ibi biragaragaza ignorance cyangwa se kutamenya amakuru cyangwa no kuyirengagiza icyorezo cya COVID-19 aba bafashwe barakubwira bati nimutubabarira ntago tuzongera kuki ubu ngubu ari bwo babizi
ubusanzwe bari babizi kuko kuba byonyine ku cyumweru babona batajya gusenga ni impamvu kituma batajyayo bifatana n'ubwo bakaba ari 20-30 bagateranira ahantu runaka muraza kudufasha abantu mudukurikiye sinzi niba wenda mu gihe abantu bateranye ni 20-30 ariko Imana ibasha ko bumva ariko ijambo ry'Imana ratubwira neza aho babiri cyangwa batatu bateraniye nzaba ndi kumwe nabo burya rero no kuvuga ngo wa muntu urwaye aramutse ari kumwe n'abantu babiri bakamusengera bakubahiriza amabwiriza uyu muntu uko biri kose yakira mwoherezo mwizeye erega ubundi ikindi kintu sinibaza kuko abantu 23 bajya gusengera umuntu ariho agomba gukira none se muri covid kujya mu materaniro mu misigiti mu nsengero hose bya nkuko bivuze ntibivanaho gusenga cyane ariko nanone ntibivanaho nuko nanone uri bupfe n'ubundi ari bugende ariko mwireka gushira ubuzima bw'abandi basigaye mu kaga umuntu kumusengera ni byiza hari video koro aba wenda ntago bazikora kuko wenda ntago wenda iyo tutuma naho barifite ntibaranarimo telefone zirahari ikindi urugo rutarimo telefone ni ngo nkeye uyu bagiye gusengera ashobora kuba arwaye arembye ariko nyirurugo uri in charge we rwose ari mu makosa kubera iki yatumye wa batanu haza 23 aremera baraza sibyo two gucira wenda bamemerera barinjira erega nawe ufite uburenganzira bwawe uziko kuri iki gihe hari ahantu wabwira ati ndumva nshaka kuzabasura akavuga ati ntago gusura byemewe ntago umuntu akwangiye kuza kumusura yanze ko ushobora kuba waza ukandura cyangwa ukazana niyo ndwara none rero mu gihe hari abari kubuza abantu batatu cyangwa babiri kuza kubasura wowe uri guteranya abantu 23 mu nzu imwe y'ibyumba bitatu cyangwa bine nubwo yaba ari ibyumba 10 ntago byemewe ko abantu 23 bahura uri umukristo umunsi ku munsi amabwiriza aca kuri radio aca kuri turabivuga hano buri munsi n'abasaza n'abakuva ubu mu gihugu cyose cy'u Rwanda abantu bose covid barayizi ariko noneho bamwe mu baturage igitangaje kandi kinababaje nuko aho tujye kuvuga ko bamwe mu baturage batumva abantu ibindeba abantu ntisimbyitayeho yego birasebeje cyangwa se biratangaje kuba ari abakristo abantu bitwa abakristo abantu basenga umunsi ku munsi akarumwe mukomeje kwica aya mabwiriza okay twabivuze ko muri amaniversaire araba umunsi ku munsi inzego zibanze mudufashe n'aya amaniversaire mutangire muyafate yego hari izi za aya anniversaire irimo abantu barenze 5 iyo ngiyo iba yishe amabwiriza kuko nta metero ishobora kuba mu hagati y'umuntu n'undi bitewe n'ahantu muri kandi biragaragara sinzi impamvu ubuyobozi bw'inzego zibanze butabu nyirango abantu benshi bakoze za anniversaire ya Tifa usanga bacanye n'amaradiyo n'umuziki ariko niba inzego zibanze umuziki baryo ntabwo wabwira ko babikora batuje mu gihe n'abasenga nabo kugira kubihisha biba bigoranye ari ugusenga urambwira rero nimba habaye kapati kirika nimba pati bazikora barimiwe batavuga oya cyangwa bakazikora nataraba ngiye mbona baba umva ubugira ngo nta nubwo bya covid 19 niho rero nange navuze ni se ubu inzego zibanze ntizaba zaregeje bako ubutumwa muri ville tumaze kubwumva twabumenye ariko mu byukuri ngeje nabonye abantu batambaga gapfukamunwa mu muhanda havuga umuntu uri muri mugi wa Kigali utambaye gapfukamunwa urumva kuva mu kwa gatatu covid uyumva uyizi ikindi kintu twongere turebe aba bayobozi bacu b'amatorero bacu batuyobora tugabanaga nabo umunsi ku wundi nabomenya bararegeje mu mabwiriza baduha bararegeje kubera ko ntago nimba baratubwirizaga ibyiza ariko twateranye ubu tutari guterana n'izihe ngamba bafashe kugira ngo umuturage umurinde ariko akomeza gome no muri yamara n'ubundi agomba kuba arimo n'ubundi rega ni ukuvuga ngo muri iki gihe cy'icyorezo cya covid-19 abantu batari kujya gusenga hari kimwe mu navuga ko abakristo bari mu byiciro bibiri yego hari abakristo ubundi busanzwe baba basanzwe bisanga ku bayobozi amatorero yabo banaziranye yego abayobozi amatorero baba bavugisha abana nabo umunsi ku munsi hakaba n'icya cyiciro cy'abantu bagenda bagasenga bakitahira uwo pasiteri ntamuzi yego ntazi niba wenda itorero rifite urubuga bahuriraho ntazi uwo ngo ari mu gicuku uwo ngo ntazi n'ibyo niba pasiteri yaravuze ati bakristo nyabuneka mwirinde uwo ntabimenye uwo azagendera muri cya kigali yego usanga agiye kuza wa mubare w'abantu 50 na bari gusenga reka turi mu karere ka Musanze ariko naho mu karere ka Musanze mu murenge wa Muhoza naho niko itariki 7 n'ejo bundi ntani icyumweru giciyo cyangwa ni kimwe cyangwa bibiri ntibintu mu ntangiriro z'uko kwezi turimo cyane
mu karere ka Musanze mu murenge wa Muhoza akagari ka Cyabararika ku musozi wa Ndabirambiwe hafatiwe abantu bagera kuri 51 bahasengera mu buryo bunyuranyije n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 51 twaba tuvuga 20 mukagira ngo wenda ni ibintu byoroheje abandi 51 nabo barateranye vuba hangamura ku kwezi bafashwe ku gicamunsi hari ku cyumweru itariki ya 7 Kamena uyu mwaka aho bari bagiye gusengera mu butayu bamwe muri bo ntibari bambaye n'udupfukamunwa nkuko nakomeje kugenda mbivuga umuyobozi w'akarere ka Musanze n'uw'umuremyi Janine yavuze ko nyuma yo gufatwa babasobanuriye ububi bw'ibyo bakoze n'ingaruka zabyo ariko se amaze neta uyu nguyu numva icyambwira kubera yuko olola aragiye agaruka mu kanya nimero 07785 0783385 0 kwa 51 bagejwe kuri sitasiyo ya polisi ya Muhoza kugira ngo bakomeze bigishwe banibutswe ingamba zashyizweho zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ni ukuvuga ngo abantu bamaze gufungwa bazira ibi bintu turi kuvuga kuri iyi saha naguhamiriza ko barenga ijana ya barimo bararenga ijana kuko ahantu mu karere ka Musanze 51 mu karere ka Nyanza 23 hari n'ahandi mu karere ka Gakenke naho mu karere ka Karongi noneho mu kwezi kwa kane ku itariki ya kane hafashwe abagera kuri 65 65 kwezi kwa kane mabwiriza yari yaratangiye yatangiye 21 z'ukwa gatatu rero ngo wambwira ngo ejo bundi bazafungura insengero ni ukuvuga ngo rero ikibazo ariko iki ni ikibazo abo ni nk'uko wadushyiremo ibice bibiri muri aba bantu nyine abamenya ibiri kubera mu rusengero umunsi ku wundi yaje yambaye ate yaje agize gute hatanzwe icyigishwa twatanze amaturo yo gufasha hakaba n'abandi bampana vuba nigendere abo ngabo rero bavuga bati ntago ari bushungure ngo atekereze ko duhamagaye ngo tuze dusengere uwo mwana uratwizeye cyane ese twe tukwizere kenshi usanga n'abanga baba bahamagawe mu bapasiteri bataba banarimo nta burimo ni babandi bake badafite umuvugizi badafite n'abamo nabyo birashoboka cyane wibi ntabwo twabihamya ngo tukira akadomo ngo ntarimo yego nabo yabamo kuko ni ukuvuga ngo abantu niba atanarimo ratifa muri abantu 23 ntihabuzemo babandi bitwa ngo abadiakoni kameme n'aba batanu bahamagaye ni batanu bizeye ni top 5 numva se hajya guhamagara babandi batabazi ibera mu rusengero ni top 5 ni we yahamagaye abandi bibere mu rusengero bavuga ngo ni abanyamwuka abanyamwuka batanu izi telefone zifite ikibazo yagize telefone yagize ariko muraza kudufasha ayiwe wari uhamagaye ahamagaye nayo afite ni ukuvuga ngo rero urumva ko iki ni ikibazo nubwo turi kubivuga tugashyiramo wenda gutebya ariko mudufashe baba ari abakristu muri rusange ndetse n'inzego z'ibanze abayobozi b'amadini n'amatorero barimo barakora iki kibazo nimwe kireba alo btn alo Hello. Jya kure ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana neza. Hello. Mwaramutse. Iyo uhamagaye urabanza ukagabanya televiziyo yawe cyangwa ukayijya kure cyangwa ukayizimya kugira ngo twumvikane. Kuko ntabwo twabasha kukumva nawe uri muri iyo. Iyo wiyumvishe hariya mindani twebwe tugeraho byanatinze uri kumva arimo kuvuga ati bariya bantu ushobora kubamo n'ababatarimo n'aba top 5 bakizigenza nibo bahamagara nakubwiye ngo ntabwo yajya guhamagara babandi batabazi ibera mu itorero bahamagara babandi nyine b'imbere babandi n'ubundi abayizeye baba bari hehe kandi bose basigaye alo btn alo akomana Alo? Bite. Ah, kwa. Witwande? Uri mu rugo? Witwande se? Ama hora Raisa. Raisa. Akomana. Urakoze cyane Raisa.
Nakoze cyane rero umwana yazindutse rero ni nka yose. Shakuba. Eh muri iki gihe abana ngo bakiryamira kuko ntago bajya ku ishuri ngo baze bananiwe. Byukana n'abagiye kunywa agakoma mu gitondo. Turacyo rero kuganira ku nsanganyamatsiko yacu uyu munsi igaruka by'umwihariko ku bantu bakomeje gusenga. Eh ari benshi ahantu hagiye hatandukanye. Kandi muri iki gihe gusengera ahantu muri benshi bitemewe. Tureke no kuhasengera kujya ahantu hari abantu benshi barabitubuza. Impamvu njyewe nasaba abayobozi b'amadini n'amatorero kuba bafata ingamba cyangwa se aba bantu bakaba babakurikirana umunsi ku munsi. Ibi bishobora kubaviramo kuba babuzwa kongera kuvuga ngo barakomoreye kandi igihe cyari kigeze kugira ngo babakomoye. Ni ukuvuga ngo gushyira isura mbi ku matorero. Yego. Murongo wa telefone hari umuntu ubaza. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu nimba bamwe bari kwiga ingamba z'ukuntu bagira gute bakomorerwa bagasubira mu kazi. Bari gukora abafata za metero bakabara. Bongeye bahindura setingi, bazinjirira ahangaha, basohokera ahangaha, kandagira ukarabe bizabera ahangaha, ndetse n'abazaza n'umubare uyu n'uyu. Ariko ku ruhande hari abandi bantu bari kugenda babaca intege. Kuko nk'ubu ngubu ni uwo mubare uduhaye nibagera mu ijana mu mezi atatu bagiye gusengera. Ijana barageze. Nibagera muri 200 rero izi kintu kizakurikiraho barashyiramo ukundi kwezi ko kubanza kwisubiraho. Halo. Turakumva bite? Halo. Wi bite byawe? Urinde se uherereye he? Nimeza aho wese yawe. Witwa ndetse? Paola. Oh la la. Hello. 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 Witwa Paola. Paola yagiye. Yagiye. Umunsi rero umunsi wabaye. Umunsi batwibutse ariko nta kibazo. Ariko ku byo twari turimo turavuga. Kanongere numva uyu nguyu. Ngira ngo n'amasaha yamara dufata. Allo BTN. Oui. Mwaramutse. Yego wahageze. Yego. Urakoze nawe. Uyu rero ati abayobozi b'inzego z'ibanze twabivuze. Abayobozi b'inzego z'ibanze ibi nibigaragaza ko hari ahantu mukiri gucumbagira mu bijyanye na COVID-19 kandi bidakwiye kuko niwe mugomba gufata iya mbere. Aba bayobozi b'inzego z'ibanze kandi nanone bazana n'ubufatanye bw'abo banyamadini. Yego. Hazaho n'abo banyamadini. Kuko kenshi usanga abanyamadini bafite n'ibintu bashinzwe. Kenshi uzareba bafite ibindi bintu bashinzwe. Mu nzego z'ibanze cyangwa se mu kandi kazi kabo. Nibo rero bakwiye gutunga agatoki, gutungira agatoki babandi akavuga ati aha ngaha bimeze gutya na gutya. Wenda kuba bafatwa. Ni byiza hari uwo watunze agatoki ariko mbere y'uko bahura ikintu cyatumye agira icyizere cyo gusohoka akavanga akajya mu wundi mudugudu abizi ko nta muntu uri bumufate gituma asenga akazamura ijwi ntacyo yikanga gituma nuvuga ngo ubungubu uzarebe no mu nzira riri uri kumwe n'umuntu muri kugendana wisanga washyizemo metero. Wisanga washyizemo metero kubera iki? Kuko uri kuvuga uti hatagira n'umuntu tubona mu nzira nge nawe akaboko kanjye kari kumwe nake ukagendera kuri icyo kintu ukabyirinda ukigomwa umutima ukakurya ariko ukarinda ugera iyo ugiye. Urabizi ko mbere ya COVID wafungaga isambusa n'umuntu mukigendera nta kibazo. Urumva akaboko mu kandi urukumva wumva nyine wateremye ariko ubu ngubu muragenda ukavuga uti mana yanjye hagize n'umuntu tubona byaba ari ikibazo. Ariko niki gituma umuturage avuga ati mvuye iwacu kwa Latifa ngiye kwa Liliane ahantu imirita 15 ndicaye nshinze amavi cyangwa duteye story ndahura na Latifa mure na Regis mure na ntuzana
muza muza twicare tuganire duseke urukumva 23 ni kuki ntabwoba ndi kugira bwo kuvuga ati ndavana yo covid cyangwa se ndajyana yo covid ku murongo wa telefone ni ukuvuga ngo wa mugana agacubu giyemo uba wagaciye amazi cyangwa umuyobozi aho wamuciye amazi allo ah wi ja kuri ya televiziyo yawe tubashe kumvikana gabanya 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 forime Mwaramseneza. Eja hirya hirya cyane. Allo. Yaji. Ajanye na ya telefone. Urumva? Ariko nacyo aradukurikiye gatanu kuri gatanu nkuko turi kubyumva. Kubera yuko urabona ngenzi ko ahantu hari imbwa ziryana ntago nabacyashye. Allo bite ntago nakwirirwa njye. Allo. Wi. Mwaramseneza. Yego ramberi. Turakumva. Yego. Okay. Byonyine hakaba harakomorewe kuba abantu batangiye kuba babasezeranya hari icyizere hari icyizere hari icyizere ko ejo n'ejo bundi abantu bashobora kongera kuba baterana bagasubira mu buzima busanzwe ariko rero niba bakomeza kwitwara gutya riri nago uri kubabona n'ubundi bihagaze mbere uko binatangira Hello Hello ye Wi Naramutse neza Urindu uherereye he? Urakoze cyane. Urinde uherereye he? Sonia Sonia. Tumushimire rero Sonia uherereye Kamonyi aradukurikiye cyane. Riri tumo turagana ku musozo. Musozo rero w'insangamatsiko. Uya ati birababaje Imana ibababarire bakoze ikosa. Uya ati nishumbusho Joseph ari Nyagatare murenge wa Rwemasha ati ndabakurikiye ati leta ni kazi ngamba Covid ni kazi ngamba za Covid mugira amahoro nawe rero ugire amahoro. Ikareka dusuze kuko amasaha ya dufashe kugira ngo tuze kuganira n'ibindi turacyafite amakuru menshi atandukanye turi buze kugarukaho mu kiganiro cyacu reka dushimire abantu baduhaye ibitekerezo muri insanganyamatsiko yacu yagarukaga kuko hari abantu bakomeje guteranira ahantu ari benshi kandi nyamara turi mu gihe cyo kwirinda icyorezo cya COVID-19 dusuze rero ngiye icyo navuga nuko abayobozi b'amatoriro abayobozi abakomeje kuduhamagara mwihangane amasaha yadufashe ariko muraza kuduhamagara mu gihe cyacu cyaga turaza rero kuba tugaruka ku makuru atandukanye ku bijyanye rero n'iki cyo bari gusengera ahantu ari benshi icyo navuga nuko abayobozi b'amatorero abayobozi b'amadini bakwiye kuba bahagurukira kino kintu kugira ngo bataba babuzwa uburenganzira bwo kongera kuba basenga kandi igihe cyari kigeze kugira ngo abakristo bongere bajye mu nsengero bongere baterane bongere abashe kumva bwa butumwa bwiza kandi nanone abakristo mukwiye kuba mwakikunda mwikunde namwe mukunde ubuzima bwanyu kuko nujya gusengera ahangaha urajya guhura n'abandi bantu aho baturutse uwo mugiye gusengera ntabwo uzi ikibazo afite ushobora kuba ari iyo COVID-19 ukabura yisanze cyangwa se ukabura yijyanye mukunde ubuzima bwanyu mureke kurebera gusa ngo tugiye gusenga ahantu hose wasenga mu rugo wasenga ushobora kwicara n'abaho ugasenga kuri telefone ushobora kuba wahamagara umukozi w'imana akagusengera icyo dufite kikabasha gukemuka n'abayobozi b'inzego z'ibanze nabo bashyiremo agatege icyo nababwira nuko mwahagurukira ibi bintu ntago turi kuvuga
twagarutse no ku bandi bantu bari guterana muri iyi minsi abantu bari kujya gusura ugasanga bararenga batanu batandatu icumi makumyabiri abantu bari kujya gukora za anniversaire udupati duto dutoya dore ngo utubari baradufunze ariko kuba baradufunze abantu bari kujya kwikorera noneho utundi dupati mu ngo zabo ugasanga bakoze ibyo bita ngo ni house party y'abantu makumyabiri mirongo itatu icyo ni ikibazo ariko ubuyobozi bw'inzego z'ibanze natwe dukeneye kumva noneho mwatangiye gufata n'aba bantu bari gukora utu dupati duto duto mu ngo zabo aba rero basenga mubarebe mubiteho kugira ngo ikibazo kiba cyacika kuko nanone aba bantu nzi neza ko iyo ugiye muri polisi cyangwa se iyo bagufunze n'ikindi kibazo kumva gusa ngo pasiteri bamufunze cyangwa ngo diyakoni ngo cyangwa ari wowe jisho ry'abaturage ibihumbi bibiri cyangwa se abakirisitu ibihumbi bibiri basengera muri iryo torero ni ikibazo cyo nabasaba twisubireho ngira ngo rero sindi butandukane nawe cyane iki ngiki ntago kireba aba bakristo gusa kirareba n'abandi bantu bose bashobora kuba bajya gusengera ahantu ubu turi kuvuga wenda aba bafashwe ku munsi w'ejo na ADPR ariko ejo hazamo n'abandi nyabona gusenga ni byiza nk'uko wabivuze ariko kumvira biruta byose kuko uwiteka n'ubundi ujya gusenga aho wihishe arakureba kandi si we mutoni n'ubundi kuko n'abasigaye barasenga sibyo ni ukuvuga ngo rero shyiramo ubwenge urebe ubuzima bwawe urebe n'ubw'abandi ibi ni igihe gitoya bibabeshya ngo nimwe mugomba gusengera covid igashira ntabwo ari we wayisengera ngo irangire itari yakagira igihe cyo kurangira burya unayisengeye aho waba uri hose wayisengera birashoboka cyane nta nubwo bivuze yuko covid nimba ihari utazasenga we n'imana yawe n'umutima wawe pfukama mu cyumba cyawe wiherera ubundi usenge akayandirimbo ibyo twavugaga ngo wa mupasiteri uherutse kuvuga ngo rwose ngo mumbwire abantu bafite covid cumi n'icyenda ngenze mbasengere kandi n'umumara gupfa ngo nupfa uzambwire ngo uzambaze kandi urebe azaba yamaze gupfa banyamadini mwese sindi buvuge ngo idini irihe koresha inyurabwenge koresha ubwenge bwawe ushyire mu gaciro utekereze wibaze ni impamvu cy'isi yose ihangayitse noneho umbwire ngo wowe ubudahangarwa bwawe ni ubuhe turi kwigira abantu ntibindeba ibi ntabwo bireba umukuru w'igihugu ibi ntabwo bireba abanyamakuru ibi ntabwo bireba ubuyobozi aha turi muri kampeni butandukanye ahangaha muri rusange birareba buri wese buri munyarwanda wese buri muntu wese wo ku isi yakagombye guhangayikira iki kintu akumva ko iki ari ikintu gikwiye kuba cyacika ariko yabigizemo uruhare kuko uruhare ntabwo perezida azaza kugutegeka ngo karabe intoki cyangwa se ngo azaza kugutegeke ngo wambare agapfukamunwa nawe urabizi nawe wabikabigize ibyawe ubuhamya ni bwinshi nashaka azashaka abantu barwaye kovide nabonye disi ni na byiza fesitasiyo rusize batangiye gukira urumva nyaruka ugende urebe abantu barwaye kwihera ubuhamya noneho umbwire ngo we ntago covid yagufata reka rero ducumbikira ahangaha Liliane tuzagaruka mu kanya tureba n'andi makuru yacu agiye atandukanye ikiganiro ni BTN Morning Live Latifa ndetse na Liliane kirakomeza